Bande ndakubaza. Jenzi guhaha mwana. Wari uzi ko turabwirirwa? Ni ukuri pe, nari nihebye. Uzi ko wari ushyushye amazi yonyine twari kuyarya ari uko nguko. Mwese nari kubigenza gute? Reka sheri wanjye ndagukunda. Nubwo nzajya nubwo se hari agafu ko gukora. Ugira vuba, gira vuba ndanagufasha nanjye. We, urabona ni umugabo mwiza kandi abizi. Urishizanye. Urishe turya imboga zonyine. Njye ntabwo ibintu nzabyihanganira. Mwese wanzanye njyewe uzi ko nzajya ndya imboga Ugize amahirwe zonyine. n'imboga urazibona. Oya rwose wapi. Ubu se abantu basigaye ntabwo barya inyanya? bizavamo rwose. Genda ushake n'uburisha. Reka mubaze, bariya badamu uzi ko batajya barya inyanya, noneho ugize Imana uri kurya inyanya. None se uzanyemo imitezi. inyanya uzanamo ubugari Ubu se tukarisha. ingo zihaha pavuro i Kigali uzi n'izindi. Oya mbabara. Se umuntu azajya arya imboga zonyine, ubu se umuntu azabona Ariko imbaraga jya zo utoza gukora? jya utoza nkubwire ubundi magambo. None se umuntu azabona imbaraga zo gukora Mbese reka gute? mubaze, ni njye wagushatse cyangwa ni wowe wanshatse? Ni Wagushatse se? Nese ko waranshatse Ese wanzanye ngo nduhire muri urugo rwawe. Uruha gute se ari Uburyo njye nzajya ndya imboga zonyine. Harushye njyewe ujya kubihaha. None se Nese ugiye ngo ukazana imboga ntabwo warya zonyine. imboga gusa cyangwa utegereze n'uburisha. Ariko ntekereza Ubundi mu Kinyarwanda baca umugani ngo uguhaye dutoya ngo bazaguha na byinshi. Ntekereje ukuntu mbere wajya inyama, Ubundi se ifiriti, tekawe zitarangira, mana yanjye si ubu koko. Abandi bagabo bafasha abagore guteka. Oya. Oya, nta kigenda cyawe pe. Ugiye kubyitekera. Byitekere. Ariko n'ibishyo abe n'aka ngaka. Byitekere kandi unabirye wenyine zonyine bebe. Ndabirya nyine. Navuye iwacu njye Ndabirya, ndya amafiriti ndabirya. n'amakaroni n'ibiki, njye urama imboga zonyine. Nagusobanurire. Nabyo njya byitekere unabirye. Umva, kuzana umugore nka birutwa no kuzana ivasi ukaritereka hano mu nzu. Akareka. Ukajya urireba cyangwa ukarisukaho n'amazi. Usibye wamenyereje amanyama n'amafiriti n'ibiki Nyine, byose njye cyari kiriya ukaba gihe, usigaye ujya kiriya gihe. umibi ibintu. Ese amafaranga twashakanye nyifite ubu niyo mfite. Sinzi niba wagiye uyajyana. Ahubwo amafaranga Wagira ngo uyajyana mu ahubwo bagabo amafaranga bawe. ukora uyajyana mu nda no mu nzoga, warangiza ukaza ungabura imboga zonyine, ntabwo nzabyihanganira. Ese wangana gutyo? Nanjye ndajya gushaka nanjye abari bume amafiriti n'amanyama. Usigaye ungana Nkayo nk'inzovu. wamenyereye. Usigaye ungana nk'inzovu. Sasa. Cyangwa wagira ngo ni ikigega cy'amazi cya litiro 10,000. Nawe niyo mpamvu wazonzwe nka bwaki, nawe uteka imboga zonyine utazapfira iwanjye uzajya gushaka ahandi upfira. Impfa ubundi se unganya gutya wihahira sijyana igihe nkuhaye. Yihahira nyine. Ariko ubundi umagaze hejuru uri gukora iki? Ndi kukureba ibyo uri gukora. Wagira ngo ni njyewe mugore. Icyo uri gukora. Yewe byanancanze n'ibintu ni. Ndarashaje ibyo ngibyo numara gusonza ntabwo uzongera kubyica. Nshonje gute se nawe mugabo wenyine uri kuri ino si? Nta n'isoni. Wabibonye ko nakoze. Koko. Umugabo mfite shamana yanjye ni inyatsi. Umugabo uhungiza. Undi se yamiteje ko utayitetse. Ego. Erega inzara ufite ntabwo wadusiga. Wagira ngo ntabwo wigeze urya habe na rimwe. Nakubwiye ngo ntukomeze kuntera Ufite ufite amatuza se. Naza kugukubita Ufite amatuza wigeze urya. Naza kugukubita. Unkubita se? Nta mugore ugikubita nankoreho we. Ibeshye. Teka bishye. Ubirya. Umenye ko data yabyaye. Ko njye ibyo ntabirya. Sawa nyine turaza kubireba. Ngiye gusohokana n'umwana ahubwo mu kanya ahubwo ko ngiye kurya inyama usigaye akanongo Ko kamwe. watinze. Ubonye no kuba wagiye. Umugabo we ngaha umugabo wigeze ubona ateka ngo ajye mu ziko ahungize yatse umuriro. Niyo mpamvu nawe utari bubirye. Cya cy'abagabo baragwira uri se nakubaha wundi ushingiye ku ki? Umugabo uzajya kumbabura agateka Wanuka, umugabo usigaje no utanuka. kujabura. Wanuka uzajya urutaha. Ndutamo kwa kari iwanjye nyine twasezeranye. Kutagiye ngo- Ntabwo nzaguma ahubwo nzakwabaza mpaka nushaka uziyahura. Ahubwo wowe uzahukana buyo nahukane njyewe. Tuzareba niba umugabo ari we wakona cyangwa niba ari we Ni wowe umugabo. uzahukana umugabo w'inganzwa arahukana. Umugabo w'inganzwa aba ameze nk'umugore. Uri umugore ubundi mu rugo ubu ni njye mugabo ahubwo teka vuba ndi. Baba we ntacyo urambabaje ntarakubyaye kandi agasambaza ubwo buragara nibwo ndi burye nkabumaramo pavo n'ibitunguru nawe ubirye. Ndebera ese abantu mugira inda rero ntimunabyibuha ugira inda se basi. Baba we. Izo ntoki ndazica. Yahita bisunutse nkareba noneho warira wakwiyahura. Yababa we ndebe cyane akamami. Yahita bisundutse nkareba noneho uko wigenza. Yababa we. Uteke ubirye kuko niko nukunda. Ni umugabo uzi gukata n'igitunguru. Uzi ko abagabo bamenyeye kubyuka bajya ku kazi. Umugabo akose nta telefone we ngo nahamagare kuri inganzwa. Numara guteka ibyo biryo bihiye mbabura ndayigukorera ku mutwe. Abantu bose bajya babona ko ugirira. Rebera ni ukuri. Baba we. Akabaraga se ufite. Ipantaro igiye kumanuka igiye kugera ku giti. Noneho ugeze n'aho gutekesha icyuma. Ukojejeho umunwa kuri iyo mbabura ugashya umunwa. Aha ntabwo wazongera kuvuga. Dore umugabo w'inganzwa ukuntu yirambura nk'igikiza. Utangiye kubita. Rebera. Ubundi wowe watetse he? Ntabwo akazi wajya. Umugabo ari ahangaha. Kazi ni kazi wowe. Ibyo tungurusumu ukoje ku byepano byawe wajya uheruka kumesa imyaka ishize ugira umwanda wa mugabo paka nkora. Ariko wabonye umugore ufite ukuntu asa, wamubonye? Izo tungurusumu bana imbere rwose wapi ntako we. Nishakiye karyasi cyakoze, nishakiye karyasi. Umva nta mpamvu yo kugira ngo ngiye nkore mu mwanda. Ugakoropa, ukoza tuwarete, ugasasa amasuve. Kubera ari wowe wanshatse. Wako nashatse karyasi. Uragashakira mu irebe cyangwa ushaka umusaraba. Nashatse karyasi ugomba ahubwo mbare rinekeye wafuwe hasa neza. Uragakura muri Nyabarongo. Umva nishakiye karyasi ariko nifata ubusirimu. Baba we, akuma nta muntu washatse neza nkanjye pe. Kwishakira karyasi nakize uko ndeshya. Ufite inda nini kuko ntabwo nta mumabuja asangiye n'umukozi. Baba we, ngo ni iby'imbwa, ni amagi, ni akarungo, narumiwe ko anahamagarira icyuzi cyiza kimusohokane. Ubundi wamvuye mu nzu. Uva mu nzira. Winkora utanyanduza we. Agiye koza n'ibyombo. Aranigendera. Genda n'ubundi. Nkanjye nyashyira mu masafuriya. Umuruho na ruzi. Yagiye kureba umwana mutoya kandi we wazanye uruhara. Yagiye kureba umwana mutoya. Ntabwo mwirukanye ko izina ry'Imana ntabwo mwirukanye. Kuba netse ntabwo bivuze ko mwirukanye. Wenda kumara n'ubusa kwawe unawe usho.